ihema ry'u Rwanda iharanira ukuri ubutwari no gusaranganya ibyiza by'u Rwanda. Abanyarwanda kazi, uyu munsi tariki ya 28 Mutarama 2022, ishema ry'u Rwanda turizihiza imyaka 9 ishyaka rimaze rivutse. 28 Mutarama ariko ni itariki izwi mu mateka y'u Rwanda nk'ivuka rya Repubulika y'u Rwanda. Uyu munsi wa none Repubulika y'u Rwanda ikaba yizihiza isabukuru y'imyaka 61 imaze ivutse. Iyo usubije amaso inyuma mu mateka, usanga Repubulika y'u Rwanda yaravutse mu gitondo cy'amateka, aho Abanyarwanda bari bagifite iroro y'imyumvire n'imiyoborere bya cyami. Ibyo ariko ntibyabujije amahame ya Repubulika kugenda afata umwanya wayo buhoro buhoro mu myumvire y'Abanyarwanda, cyane cyane ko bavaga kure. Ivuka rya Repubulika rero ryabereye rubanda ikinyuranyo cya cyami muri byinshi. Abanyarwanda muri Repubulika bareshyeshejwe imbere y'amategeko. Abanyarwanda muri Repubulika bahawe uburenganzira bwo kugira umutungo bwite ntavogerwa. Abanyarwanda muri Repubulika batangiye kwikorera no gukora ibyo bashaka kandi bakabikora mu nyungu z'imiryango yabo. Aho gukora ku gahato, ugakora udahembwa nk'uko byari bimeze mu gihe cya cyami. Repubulika y'u Rwanda ikomeje urugendo rwayo rutoroshye, aho igomba guhangana n'ibisigisigi by'imyumvire yo mu ngoma ya cyami. Akawa mugani ngo Roma ntiyubatswe umunsi umwe. Uyu munsi nubwo Repubulika yujuje imyaka 61, biragaragarira buri wese ko imitegekere y'u Rwanda ubu ngubu yasubiye kwitwara ahanini nko mu gihe kijya cya cyami. Ubu tuvuga Abanyarwanda batari bake bakomejwe gucuzwa imitungo yabo ku gahato, kangondo ni rimwe mu ngero nyinshi zizwi n'izitazwi. Abanyarwanda barakora bakamara igihe kitari gito badahembwa, n'abahembwa intica ntikize igashirira mu misoro n'amahoro bitajya bishira. Izagombaga kuba inzego z'ubutegetsi zikora mu nyungu z'abanyagihugu bose, ubu hafi ya bose zose zabaye zagiye mu gukoreshwa mu nyungu z'umukuru w'igihugu n'umuryango we. Ubu mukuru w'igihugu arica agakiza, akanyaga akagabira uwo ashatse neza neza nk'umwami w'u Rwanda w'ibihe byashize. Kunenga iyo mikorere mibi inyuranye n'amahame ya Repubulika bikaba bifatwa nko kwanga igihugu na nyiri n'umukuru w'igihugu General Paul Kagame, kandi bigahanwa byihanukiriwe hagendeye ku mategeko atagira aho yanditse harimo no kwicwa. Rubanda ikomeje gutozwa gufata umukuru w'igihugu nk'ushobora byose. Iyo mikorere ikaba yaraviriyemo inzego z'igihugu za Repubulika guta agaciro, aho twavuga inteko nshingamategeko, ubutegetsi nyubahiriza tegeko n'ubucamanza bisa n'ibisigaye ku izina gusa. Ubu ikibazo cyose kuva hasi kugera hejuru usanga abaturage batakambira General Paul Kagame
bamusaba ubufasha ngo kuko ari we wenyine ushoboye mu gihugu cyose. Kubera izo mpamvu, nta gushidikanya muri iyi myaka isaga 20 u Rwanda ruyobowe na General Paul Kagame rurushaho kuba ubwami aho kuba repubulika. Mu ishyaka ishema ry'u Rwanda rero turasanga ubwami bushya bwa General Paul Kagame ari inzitizi ikomeye mu iterambere rijyanye n'ibihe turimo nk'umuryango nyarwanda. Twe abatari fana rero tukaba twariyemeje gukomera no guharanira ko amahame ya repubulika ashyira inyungu za buri munyarwanda imbere hagendewe ku burenganzira ntavogerwa bwo kwishyura ukizana mu gihugu cyawe no ku nshingano z'abayobozi mu guharanira ko abayoborwa ko amahirwe yashyirwa ku ruhande rw'abayoborwa haba mu bumenyi cyangwa mu mikoro mu rwego rwo guteza imbere umuryango nyarwanda nk'igihugu nyagihugu. Ibyo bikaba ari byo byari mu byifuzo by'abakurambere babatije u Rwanda Repubulika hashize imyaka 61. Uyu munsi tariki ya 28 Mutarama twanze ubwami ukorera muri Repubulika kuko uhimbira urugomo bukimakaza ubwikanyize bw'abishyira hejuru y'amategeko hagamijwe kunyunyuza imitsi ya rubanda no kwikubira ibyiza byose by'igihugu. Harakabaho Repubulika nyirizina. Shiku, we want to be free, we want to be free.
azerekana